biriya bintu byo kunywa umushari mugo barabimbujije bambwiye yuko ibintu byo kunywa ibiyobyabwenge ari bibi. Bamusore bamubwire none se bimeze bitera ko nakumenyeye mu izikariti waruvuye si nashakaga nsigisha inzara ahubwo ampaye usigisha inzara inzara sibaje bazisiga bakazisigaho ibiki ego ko wamana one isi irarangiye inzara bazisigeho verisoniki verine kuko wama none si subunda kurangira hehera Sasedi biriya bintu byo kunywa umushari mugo barabimbujije bambwiye yuko ibintu byo kunywa ibiyobyabwenge ari bibi. Ako Sedi njye ntabwo nzongera gusanya umushari nawe, biriya bintu ntabwo ari byiza nubwo turi inshuti, biriya bintu ntabwo ari byiza. Dosi kandi mubikuye hirya numva ngo amahanga ngo za Kigali mubigejeje ino ntabwo ijo byo yego umusore ungana nkaho ukaba utazi verine koko kandi mbona uri umusirimu. ibyo sinaho mbihuriye inzara wakirirwa mu murima ugumeza uca wiri gubagara ibyatsi n'ibiki ukagira ngo inzara ngurukuje kuzisiga ngibiki verine hari ahijya rero ku gasantire niho nje mbone ibintu nimba ari ibiki bifite imitsatsi igeze mu kibuno aho ngaho guco nimba rero nimba ariho nakurangira sinzi nimba mubikoresherezaga simbize ubwo ngiye napfa kugeza ukareba nimba ari byo bakorera wangejeje se ngajya kureba hasi ngaho ugiye ufata inzara zawe uzisongoze kweri Gore tangiye guhinduka igicucu. Reka bigicucu biriya bintu barabimbujije. Seka nyama uraho. Umeze ute? Mese myinshi. ntabwo ujya ureba televiziyo se ngo urebe abantu baba babisize kureba ukuntu biba bimeze. ngo televiziyo ibyo ni bya numva abakecuru bavuga babonaga biri gutembera hano hejuru ibyo sinamenya ari ibiki ahubwo vanje kukwereka aho ngaho nahise n'akandi kazi narindi bombo itangaruka ngaha mwereke ibyo ngibyo ndebe nimba ariho mukorera ibyo bintu byanyu nukuri nkubwije ukuri ndananiwe kabisa ntago wansubiza inyuma ngo bikunde urabona ngeze ahantu hasa nkaho hahinze ukuntu hari inzu ari mugongo wa tembo ntago ndibyibuka neza sawa reka ndimo ndabona abana babiri imbere yanjye reka nze mbabaze ndaje ndakubwira makanya sawa uko mani tagwara inkoro none si nawe ushaka kwigira ngo uyu nguyu wibatarutse hanyuma muramfasha akantu gato cyane nashakaga ko mwandangira umuhungu bita Eric koko mana yanjye aho se Eric nabatamushaka mu iki gihugu Eric yabaye iki ni imana ni igiki wari kumushakira iki kirira nta bintu bigoye byinshi ni isambu nashakaga nusuje kugura isambu nizi nzara zimeze uca nizi mitsatsi zimeze uca ese yo wibera iwanyu ukajurirwa muri dandi umunama uri kugendamo biba biri guhuma ukuntu nta kibazo isambu se n'abandi bose bayikora ntago ari ngiye ngo wengene bigomba ko ari ngiye wabikora n'abandi babikora nta kibazo Eric numva nta batari kumushaka pe nimba muramukura he simbizi sinzi ahantu uramukura pe ariko nyine mumfashije basi niba umuzi wa mundangira kuko ngurutse mu byo hirya ngiyi namushakije nahebye no se ubwo uwo Eric abaho numva abantu bose bamushaka nta numwe nabona wamubonye cyase ngo babonane arahari dore nje numva abantu bina hepfo bari kuba bati aherereye mwaka gace kino hepfo ubwo sinzi nimba wakomeza ukabaza kwa ziranzu ziri imbere ubwo bagushora kukurangira wamfashije se basi niba uhazi ukahangeza
oya Wamfashije. dore n'uyu nguyu turi kumwe nari ngiye kumugeza nga ahantu bagiye kwigira ngibyo mbona sinzi mwigira nimba byitwa ngo ikinga agiye kwisigisha ngo ibintu gukonzara hararugo ku gasantere ubwo twitwa turukubwira ariko nahangaha gato numva babivuga ubwo nugira kwiza inzu ninga urabugeze iwabo gato Ahangaha. yego Okay. Murakoze. Yes. Sawa. sawa ariko none hisi maze kurangira Kanyamuhanga icara hano ndabona wari udusuye bebe naze ya wicare wari umeze ute nta kibazo minsi myinshi ni amahoro se ni amahoro ako se ejo bundi ko twari turi mu nama nkabona uriya mukobwa ni igihozo narandeba cyane ni igihe yarebaga cyangwa ni mudugudu ariko warasaze niwe yarebaga se nawe uri muri iriya nama wenyine afite n'abandi yirebera ubwo nawe uratangiye ntangiye iki se nk'ukuntu uri kumbwira none se kuvuga ngo yarakurebaga wowe ugasanga nawe uri muri nama wenyine nundakaza ndagenda avuga ko wagumiwe waheze ku ishiga ntushaka urakare mbese ngese usinguye umwana wanjye hari icyo bimbwiye nguse ko ari murumuna wawe n'umwana wawe ni umwana wanjye nta makuru ufite wonyihera amakuru ahubwo amakuru y'ikizi ntabwo ariho yarebaga arafite ahandi yirebera nuko nubwo yari murumuna wanjye ariko rero nawe ntukagenda unsebye se uransebya mu mudugudu ngo bigende gute ahubwo wowe nutambwira ibyo ndi kukubwira ndaje njya guhwitura mbwira karitsiye yose uriya mukobwa agukunda ariko nuko njyewe mba ndeba Kare kose. atabimbwira ubwo neza numva ko n'umutima uruhutse kare kose sinkaguha amakuru waba ufite amakuru ko najya nzi yarakuzi ese kigeli ntiyaguha akanimero ahubwo niwumva yaguha akanimero rwose ahubwo se kuki utamuhamagara warabiba byibagiwe mukobwa ikibi cyo watanga nomero z'ibice ntabwo ziba zuzuye njyewe noneho reka ngushakire amakuru ya nyayo nzaguha nomero yiwe urakoze cyane ako kantu kaba ari sawa rwose si wumva